Twiga Kinyarwanda. Ni ikiganiro twiga ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID mumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Ndabasubije abanyeshuri mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza. Idativa umwarimu wanyu w'Ikinyarwanda. Nongeye kubaha ikaze muri gahunda ya Twiga Ikinyarwanda kuri radiyo. Turasaba ababyeyi cyangwa abandi bantu bakuru kubaba hafi kugira ngo babafashe kwiga neza. Bana, muribuka inyuguti duheruka kwiga? Niba mwibuka inyuguti twize mu isomo ry'ubushize, ngaho nimuyibwire umuntu mukuru muri kumwe cyangwa muyivuge mu ijwi riranguruye niba nta wundi muntu muri kumwe. Murakoze cyane. Inyuguti duheruka kwiga ni ba. Ngaho tuyivugire hamwe twese ba. Bana, muribuka ko ku ishuri umwarimu wanyu yabigishije ijwi ba. Natwe rero tugiye gusubiramo iryo jwi. Ndashaka ko twese hamwe dusubiramo ijwi ba. Ngaho dusubiramo twese ba. Twongere ba. Namwe murisubiremo mwenyine. Ni byiza cyane. Mureke noneho dukurikizeho gushaka ingero z'amagambo yumvikanamo ijwi ba. Reka mbanze mbaho urugero mutega amatwi, namwe murakurikiraho. Mutega amatwi. Ibaba. Ndasubiramo. Ibaba. Muri iri jambo ibaba harumvikanamo ijwi ba. None se muribuka amagambo twize arimo ijwi ba? Ngaho nimuvuge mu ijwi riranguruye amagambo munsi yumvikanamo ijwi ba. Mbahaye kano kanya gato mubikore. Murakoze cyane. Amwe mu magambo arimo inyuguti ba harimo ibaba, ibara, ikibabi, rubibi, urubobi, kabiri. Mushobora kuba mwabonye n'ayandi. Uyu munsi dukomereje amasomo yacu kuri radiyo. Mu gihe abantu bakuru cyangwa abavandimwe banyu babari hafi bashobora kubafasha, murasabwa gutega amatwi mwitonze amabwiriza ngenda mbaha. Twiga Ikinyarwanda. Uyu munsi ndabasomera inkuru. Abana, nimukunda kumva inkuru se? Turiga kandi gukoresha amagambo mashya mu nteruro no gusubiza ibibazo ku nkuru. Ndabasaba rero gukurikira mwitonze inkuru nza kubasomera kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo ku nkuru. Muriteguye se? Babyeyi, inkuru tugiye gusomera abana muri iri somo mwayisanga mu gitabo cy'inkuru zisomerwa abanyeshuri kiri ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning. Mukibonye mwarambura guhera ku rupapuro rwa 25 kugeza ku rwa 26 ahari inkuru yitwa Nirere mu biruhuko kwa sekuru. Ndizera ko iyi ndirimbo ngiye gushyiraho irangira mumaze kubona icyo gitabo. Kubatabasha kugera kuri icyo gitabo kandi muhumure, ntibibabuza gukurikira isomo no gufasha abana banyu. Kamabara meza,
mbasomera uyu munsi yitwa Nirere mu biruhuko kwa sekuru. Reka nsubiremo izina ry'iyo nkuru yacu. Nirere mu biruhuko kwa sekuru. Bana, none se mushingiye ku mutwe w'inkuru yacu Nirere mu biruhuko kwa sekuru. Muratekereza ko iyi nkuru yacu iza kuvuga kuki? Ngaho nimugerageze gutahura iki inkuru yacu ishobora kuza kuvugaho muri kano kanya gatomba hayi. Ndizera ko mwagerageje gutahura iki inkuru yacu ishobora kuza kutubwira. Nimuze kwibagirwa ibyo mwaketse inkuru iza kuvugaho kuko tuza kubigarukaho nyuma yo kuyisoma. Bana, mbere yuko mbasomera inkuru hari amagambo abiri tuza kuyisangamo nshaka ko musobanukirwa. Ijambo rya mbere ni abavandimwe. Ndasubiramo abavandimwe. Twongere dusubiremo twese hamwe abavandimwe. None se bana, muzi iki jambo abavandimwe risobanura? Ijambo abavandimwe risobanura abantu bavukana. Ni ukuvuga abantu basangiye umubyeyi. Bamwe muri mwebwe nizere ko mufite abavandimwe. Reka nkoreshe iryo jambo mu nteruro. Ana arakina n'abavandimwe be. None se bana, mushobora namwe se gukora indi nteruro irimo ijambo abavandimwe? Ngaho nimuyikore muri kano kanya mbahaye, muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Bana, nimukurikire dusobanukirwe n'ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni ababyeyi. Reka twese dusubiremo ababyeyi. None se ba, muziki jambo ababyeyi bisobanura? Ababyeyi bisobanura abatubyaye cyangwa se abaturera. Ngaho nimutega amatwi mbaho urugero rw'interuro irimo ijambo ababyeyi. Ababyeyi ba Nirere bamwigishije kugira isuku. Bana, mushobora namwe gukora indi nteruro irimo ijambo ababyeyi? Ngaho nimuyikore muyibwire umuntu mukuru muri kumwe muri kano kanya mbahaye. Murakoze cyane mwese bana, ndizera ko mwabikoze neza. Nimwihe amashyi. Bana, ni umukurikire mbasomera inkuru. Nimara kuyisoma, ndaza kubabaza ibibazo kugira ngo ndebe koko niba mwayikurikiye. Twiga Ikinyarwanda. Nirere mu biruhuko kwa sekuru. Nitwa Nirere, mfite imyaka 8. Nagize amanota meza mu ishuri, data na mama bamemba kujya gusura sogokuru na nyogokuru ku munini. Twagiye mu modoka nini. Tukigerayo batwakira neza. Data na mama babatiriza umutobe, njyewe kuko nikundira inanasi aba ariyo nirira. Bugorobye data na mama barataha, maze nsigarana na sogokuru na nyogokuru. Sogokuru atangira kunganiriza arambaza ate, se abavandimwe bawe baraho? Abavandimwe? Ijambo abavandimwe harya risobanura iki? Abavandimwe bisobanura abo muvukana. Buriya yaramubajije ate, se abo muvukana baraho? Reka dukomeze dusome. Sogokuru abonye ko ntinze gusubiza yongeraho ati, ndavuga mukuru wawe Nakure, musaza wawe Bunani na murumuna wawe Ana. Nuko mpita musubiza nti, ese nawe washakaga kuvuga?
baraho bameze neza. Ubukeye mu gitondo hari kuwa kane, njyana na nyogokuru mu murima agiye kubagara amasaka. Yemwe ba, nimukurikire twumve uko byagenze. Mbonamo inuma umunani. Nyogokuru ansaba kuzirukana kuko zamwoneraga amasaka. Ntera agati mu masaka zigurukira rimwe. Mbona kandi kanyoni gafite umunwa muremure numva ndagakunze. Mbaza nyogokuru ko kitwa, ambwira ko ari umununi. Turataha. Bumaze kwira, haza abana ba Kanani dutaramira nyogokuru. Aducira imigani, atwigisha gusakuza natwe turamuririmbira. Numvaga nakwigumanira nabo. Nyuma y'iminsi ine subira iwacu. Sogokuru na nyogokuru bampa imineke yo gushyira mukuru wanjye Nakure, musaza wanjye Bunani na murumuna wanjye Ana. Ngeze mu rugo, ababyeyi n'abavandimwe banjye banyakirana ubwuzu. Ni ukuvuga ko abamubyaye aribo se na nyina n'abo bavukana bamwakiranye ibyishimo. Reka dukomeze. Mbatekerereza ibihe byiza nagiriye kwa sogokuru na nyogokuru. Ndangije nzana imineke navanye kwa sogokuru nyisangirana Nakure, Bunani na Ana. Turangije dukina umukino w'urunana tukajya turirimba tuti: urunana rw'abana batoya, umuceri mu gacaca. Yemwe ba, inkuru yacu nayirangiriye. Turimo gukurikira isomo ry'Ikinyarwanda rigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa mbere. Ubu noneho ngiye kubasomera inkuru ku nshuro ya kabiri. Ngaho rero mukurikire kugira ngo muze kubasha gusubiza ibibazo nza kubabaza ku nkuru ndangije gusoma. Dutangire. Nirere mu biruhuko kwa sekuru. Nitwa Nirere. Mfite imyaka 8. Nagize amanota meza mu ishuri. Data na mama bampemba kujya gusura sogokuru na nyogokuru ku munini. Twagiye mu modoka nini. Tukigerayo batwakira neza. Data na mama babakiriza umutobe, njyewe kuko nikundira inanasi aba ariyo nirira. Bugorobye data na mama barataha, maze nsigarana na sogokuru na nyogokuru. Sogokuru atangira kunganiriza arambaza ate se abavandimwe bawe baraho. Sogokuru abonye ntinze gusubiza yongeraho ati: ndavuga mukuru wawe Nakure, musaza wawe Bunani na murumuna wawe Ana. Nuko mpita musubiza nti: ese nawe washakaga kuvuga? Baraho bameze neza. Bukeye mu gitondo hari kuwa kane, njyana na nyogokuru mu murima agiye kubagara amasaka. Mbonamo inuma umunani. Nyogokuru ansaba kuzirukana kuko zamwoneraga amasaka. Ntera agati mu masaka zigurukira rimwe. Mbona kandi kanyoni gafite umunwa muremure numva ndagakunze. Mbaza nyogokuru ko kitwa, ambwira ko ari umununi. Turataha. Bumaze kwira, haza abana ba Kanani dutaramira nyogokuru. Aducira imigani, atwigisha gusakuza natwe turamuririmbira. Numvaga nakwigumanira nabo. Nyuma y'iminsi ine nsubira iwacu. Sogokuru na nyogokuru bampa imineke yo gushyira mukuru wanjye Nakure, musaza wanjye Bunani na murumuna wanjye Ana. Ngeze mu rugo, ababyeyi n'abavandimwe banjye banyakirana ubwuzu. Mbatekerereza ibihe byiza nagiriye kwa sogokuru na nyogokuru. Ndangije nzana imineke navanye kwa sogokuru
nyisangirana nakure bunani na ana turangije dukina umukino w'urunana tukajya turirimba tuti urunana rw'abana batoya umuceri mu gacaca kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima ntiwajijuka utazi gusoma Bana, inkuru ndangije gusoma se mwayikurikiye? Ngaho niwe mwayikurikiye, ni mwiha amashyi mwese. Ni byiza. None se inkuru yabashimishije? Ndizera ko yabashimishije. Muribuka ko hari ibyo mwari mwatekereje inkuru iza kuvugaho, mbere yuko dutangira gusoma, sibyo? None se, ibyo mwari mwatekereje mbere mwasanze bihura n'ibyo twasomye mu nkuru? Ngaho muri aka kanya bwira umuntu mukuru muri kumwe ibyo wari watekerejeho mbere inkuru iza kuvugaho mbere yuko muyumva Reka noneho turebe niba twumvise neza uko byagenze mu nkuru twasomewe Tugiye rero gusubiza ibibazo ku nkuru twasomewe Ikibazo cya mbere kirabaza ngo Sekuru na nyirakuru banirere batuye he? Mutega amatwi nyibasubiriremo. Sekuru na nyirakuru banirere batuye he? Niba wibuka igisubizo ngaho kibwira umuntu mukuru muri kumwe. Ni byiza. Ndizera ko mwese mwabonye igisubizo nyacyo. Igisubizo nyacyo ni sekuru na nyirakuru banirere batuye ku munini. Nimutega amatwi mbabaze ikibazo cya kabiri. Nirere asubiye iwabo. Sekuru na nyirakuru bamuhaye imineke yo gushyira bande. Ndasubiramo ikibazo. Nirere asubiye iwabo. Sekuru na nyirakuru bamuhaye imineke yo gushyira bande. Ngaho muri kano kanya ubwira umuntu muri kumwe igisubizo ubonye Ni byiza cyane bamuhaye imineke yo gushyira mukuru we nakure musaza we bunani na murumuna we ana mwakurikiye Ni byiza mutega amatwi mbabaze ikibazo gikurikiyeho Nirere n'abavandimwe bakinye uwuhe mukino? Ndasubiramo ikibazo. Nirere n'abavandimwe bakinye uwuhe mukino? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe igisubizo cyawe. Ni byiza cyane. Ndizera ko mwabonye igisubizo. Igisubizo ni Nirere n'abavandimwe be bakinye urunana. Yemwe bana, ese ni irihe somo mwakuye mu nkuru twize uyu munsi? Ni ibihe bintu byiza mwigiyemo muzajya mukora mu buzima bwanyu? Nizere ko buri wese yize ko mugomba kujya mukurikira neza amasomo kugira ngo muzabone amanota meza ababyeyi banyu bishime banabahembe sibyo se bana si ku ishuri gusa no mu rugo mugomba kujya mwumvira ababyeyi cyangwa se ababarera mukora neza ibyo babasabye gukora ikindi kandi mujye mujya gusura bo mu muryango wanyu mujye mubasura muganire mubafashe n'imirimo sibyo bana mwe mukomeze kandi umuco mwiza wo gukaraba intoki inshuro nyinshi Mukoresheje amazi meza n'isabune.
byanshimishije cyane uyu munsi kubasomera inkuru nirere mu biruhuko kwa sekuru. Mwabyishimiye namwe ni byiza. Dutega amatwi umukoro. Iyi nkuru mukomeze kuyibwira abo mubana mu rugo ndetse n'ikitwigisha. Mukomeze kandi musome izindi nkuru mu bitabo byanyu ndetse n'ibindi bitabo mushobora kubona mu rugo iwanyu. Turabashishikariza kuzakurikira andi masomo y'Ikinyarwanda kuri radio. Mwakoze cyane kwigana natwe. Ntitwarangiza iri somo tudashimiye UNICEF baduhaye uburenganzira bwo gukoresha uturirimbo twiza mwumvise muri iki kiganiro. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rw cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somumenye. Twiga Ikinyarwanda. Iki cyari kiganiro twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some